Ni TV 10 komeje gukurikirana by'umwareko ni 10 tonight ndacyari katwe gitavame inkuru nziza hagataho mukanya ku isaha isane n'ubundi hari classico yuza Barcelona ndetse na Real Madrid umukino ikomeye cyane ugomba gukurikiranwa kuri TV 10 kuri radio diserio by'umwareko muraza kuyikurikirana abayibagezaho uko umukino urimo uragenda hanyuma tuvuye muri Love Drunk Party Na nyuma yo kwamamariza badutumye reka nkubutse ko tukiri kumwe na Inirake muri kino kiganiro niyo kaminuza imwe yonyine itunganye kaminuza rukumbi mbibwira abantu yuko iyo wize muri Inirake ku isoko ry'umurimo ntacyozo na kimwe ubufite you guys iyo wize muri Inirake nago ufite ikibazo cyo kuzakora examen ngo yikutsinde cyangwa competition yo kuvuga ngo ngiye ngo muri interview nzabura icyo mvuga gute se muri Inirake biba byakemutse ushobora kwiga ku manywa ushobora kwiga nimugoro ushobora kwiga muri weekend ushobora kwiga igihe cyose ukenereye Fakirite zitandukanye ariko by'umwihariko bashobora gucumbikira kurya kunywa ibyo byose muri nake nta kibazo na kimwe kiba kirimo Ikigali Inyanza ndetse ni Rwamagana kandi hose ushobora kuhiga Minervale nimwe ntuzagire ngo babyongereye ashwe nuko nko babimese so na macumbi arahari barya gatatu ku munsi mu gitondo saa 6 na nimugoroba ntuzagire ngo muri nake wakwicwa n'inzara ntabwo nta wigashonje nibibaho ni wafata haram Haram ya mzungu nshobora gufata gute se eh kera abantu barasonzaga akaba yatinya no kujya hahandi eh bata ha ngiye yo nahita ngwayo ndavuga hamwe hajye umuntu umwe wenyine akanga kujya kubera inzara eh mukanya turaza kunyarukira muri Miss Rwanda turebe uko bihagaze mu byukuri nyuma yuko ku munsi wejo imugoroba utwaraye dushoje amaze kumenyekana nyampinga w'u Rwanda na 2022 siyo nkuru tuza kugarukaho ubwo turaza kurebera hamwe bimwe mu byayiranze ndetse kandi abayitabiriye no kutavuga rumwe ku bijyanye na MC bahamagaye umukobwa agomba kuba wa gatanu umuryango wa Queen ukaba wuvuga yuko mu byukuri batishimiye icyemezo cyafashwa abandi bati vare ubanze itakurikijwe ntago nzi niba yaririmo muri Miss Rwanda ariko nuko nuko turabirebera hamwe mu kanya gato ya nyemera tonze tujye muri sinema turi kumwe n'umwe mu bagabo bashoboye kandi bazi ino sinema amaze kumumenyera yitwa PARU PARU ikaze nanone umugore wa mwiza muri tonight urakoze cyane kate wirute yabana Munsi no ronire neza. Wiriwe neza. Nuba ufite ubuzima buzira umuze. Ufite ubuzima buzira umuze. Ngo ku buryo ushobora gutanga mitu y'ubuzima. Gutya. Kubera ukuntu umeze. Burimo bwinshi gutya mu buranjomba. Impanga series ibihembo byayo biri mu nzira awards zayo cyangwa abazabasha guhabwa ibyo bihembo bihagaze gute ni mukani ariko kandi hari kimwe mu byo nagarutseho uyu munsi nabonye kijyanye mu byukuri n'abakinnyi muri Afrimax birukanwe bahagaritswe ngira ngo giye kubi turabiganira right so no kuvuga ngo abakinnyi bo muri Afrimax twari tuzi nyine nk'abakomedi bari basanzwe bakorera Afrimax ubu ntago bakirimo barayikorera bose bahagaritswe no kuvuga ngo Afrimax tuzaya tuyibonaho wenda amakuru gusa cyangwa ibindi biganiro ariko ikitwa filme kuri Afrimax kikaba cyose cyahagaritswe nyine kubera ko abakinnyi babikoraga bose uretse nyakso amakuru angeraho nuko nyakiso yari yarasezeye imbere n'ubundi ariko nka bandi ba regisi n'abandi bagenda bakorana bo uyu munsi bahagaritswe bivuga ngo bahagaritswe ntabwo bazongera kugaragara kuri Afrimax ni ikibazo cya company n'abakinnyi cyangwa n'abakinnyi bafashe icyemezo cyabo ko nka Mist Call mbona ko afite projects zindi agomba gukora nagerageje kuvugisha campus ntabwo twavuganye neza ntabwo twavuganye ariko ntabwo kugera uyu munsi ntabwo bari batangaza ngo ni iki kibazo cyabayeho ariko abantu benshi bari kugenda bavuga mu buryo butandukanye kubera ko nka Afrimax ubundi yari imenyereyeho ko ishobora kuba ya postinga video nka nyuma y'isaha ikabigeze nko mu 1000 ariko hari video iheruka gupostingwaho kugera uyu munsi iracyajegajega so bivuga ngo bivuga ngo birashoboka ko babonye ko wenda kubera ko bari abahungu bishyurwaga amafaranga menshi pe amakuru mfite ntago aribo bayanyihere ariko amakuru mfite ava mu ibukuru nyine abafaranga menshi abacteur nibo bishyurwaga menshi bishyurwaga amafaranga menshi kabisa bivuga ngo birashoboka ko bashobora kuba bakoze balance bagasanga ese amafaranga turi kubishyura n'umusaruro bari gutanga birangana cyangwa se ni bya bindi twanavugaga tuvuga tuti urajya kubona ukabona seri wenda imaze imyaka 6-7 none ugasanga umuntu ntabwo akimenya ngo ese bigeze he
ntabwo akizwe se yiserira cyari story iracyari ya yindi byarahindutse bimeze gute rimwe na rimwe ibyo ngibyo bikaba bishobora gutuma byica igihangano muragova toke noneho aba audience ndi mfite kuko nkubu Afrimax ayifite na chaine y'icyongereza ugasanga nayo irimo iragera mu ma views miliyoni n'iki mu gihe gitoya ariko ugasanga wenda audience afite hariho uburyo bavuga bati ibi uri kudoha ntago bikiri kuri karita y'ibyo dushaka so ibyo nibyo turi kwivugira twebwe nk'abari gukora analyse ariko wenda buri muri iki cyumweru nk'umunsi weje umuntu azavugisha campus yumve niba impamvu yabiteye kubirukana ese afite ihe ntumbero nta muntu uzongera kureba filme se kuri Afrimax cyangwa hari ikindi kibyishye ngira ngo wenda update tuzazibona muri yaba muri The Link Up yaba muri The Overdrive mu bigano bitandukanye no kuri Radio TV cyane byo mwihariko hanyuma nabohoze mbona yuko ibijyanye na Impanga series ibihembo rwose ndabona biri gukozwaho imitwe y'intoki nyemerera unyakirire uri ku ruhembe rwo yamyite gutyo the one and only uri ku ruhembe ubu ndabize neza abantu bose bari kuri poste bazibonye abantu poste bazibonye poste bazibonye n'ubutumwa bwatangiye kutugeraho batubwira ukuntu bamukunda cyane na meme no kugera hano twabanje gushaka aba bodyguard bamwinjizamo byari byagoranye ariko reka tubanze twakire umwe rukumbi uyu munsi basebugaye bamwita mama amor amor eh mama amor iyo khaitaje ho bya foy amor mama amor bisona nabi yero no ari ukuntu mbere nabivugaga mu cyongereza mvanga amor urumva akambwira atari ibintu uri kuvuga ni ibiki urumva igisharabi Bahavuzu nete muri studio za TV ni ikaze cyane. Murakoze cyane. Ikibazo cyanjye cy'ambere. Abandi bantu iyo babyaye barabyibuha. Wowe uri kuri taya ahubwo navuga nzima kurenza niyo wari uri hukira umukobwa. Nibanga cyangwa ni ikibazo. Bimeze bite? Na navuga ngo ni ibintu byikoze nanye nisanga bigenze gutya ariko aba mama benshi barambira ngo bijya bibaho mbere nabanje kugira ngo nuburwayi wenda naba ntazi ariko barambira ati hari ubyara akananuka bitewe no kwenda yabuze apeti bakamperereza urugero ati ubundi umugore yabyaye abagomba kurya nka kane ku munsi gutya ameza gutya anerega ati intoki ubwo ntabwo ari inshuro yanyweye niba yariye kane ku munsi urumva nyine ugomba kubyibuha hari igihe nyine ubyara bikanga apeti ikabura n'ubundi ukaguma kuri ritme wari uriho wowe niko byagenze cyangwa wabuze apeti nabuze apeti nyine nkarya kabiri ku munsi nk'ibisanzwe kandi una producing ibindi ubwo iyo umuntu yabyaye of course aba ari guproducinga n'ibindi bintu ahereza umwana kamera no konsa nge ugomba kurya kenshi kubera ko nawe uri buze kuvamo ibindi bintu bituma nywa kenshi ah ariko ntabwo ndya kenshi bon uvuga ngo ariko ngo amazi burangagira umubiri neza biri kugaragara niba unywa kenshi n'ukuri ku Imana urakoze so kuvuga yuko anywa cyane anywa amazi menshi bora rero unywa cyane hari n'ibindi akora cyane reka dukomeze noneho bo uyu munsi ubuzima bwawe bwa mbere yo kubyara by the way tuse duhera kuri ibyo nta nubwo twabwiye ku congratulations ariko twagiye tubikubwira muri inbox na hehe ariko congratulations kuri televiziyo za TV kuri kamera za TV 10 congratulations Rema umwana mwiza thank you ubuzima bwawe bwa mbere yo kubyara na nyuma yo kubyara mutugereranyiriza ubu nyine bwarahindutse birumvikana ubuzima bwaje mu mwana buba butandukanye cyane nubwo uri wenyine cyangwa ubwo ufite umwana mukuru bisa nkaho ubufatiriwe nicyo gihindukamo cyane kuko ugomba kwita ku mwana kenshi gashoboka kumusiga mu rugo ubwo nkanjye ngomba kumekinga shobora ko mama yaje kuhasigara kugira nk'ubu naje hano kubera Impanga series award ndavuga iminota mike ishoboka nze nyivugeho kugira ngo dutumire abakunzi bacu bazahaboneke baze bitabire ariko ntabwo navuga ngo ndahamara umwanya munini nk'uko byari bisanzwe umutima nturi hamwe
ntago byashoboka none aya masaha reka yo byoroshye uko byahinda kose nyirakura ari amuri neza eh icyo nicyo cyiza buriya umwana na nyirakuru bagira bond nayo bimeze neza reka dute wenda twihuta tuvuge ku Impanga Series Awards wenda ni habone ku mwanya turaza kubaza utundi tubazo turi personnel twawe buryo iminsi kumeranye niki ariko tubwire ku Impanga Series Awards tubwire ni igikorwa bwoko kikigamije iki ni igikorwa kitari gisanzweho inaha nta nahandi nigeze nkibona gusa naravuze nti niba umuntu ashobora guhanga ikintu kigakunda abahanze ibintu bya mbere twabonye tugenderaho ni ukuvuga ngo hari ikintu byagendaga bitangira ndatekereza ndavuga nti tugiye kumara imyaka ibiri Impanga Series ibayeho abakinnyi bakoze uko bashoboye mu bushobozi buke twatangiranye Impanga Series ni ukuvuga ngo uko tumeze uyu munsi bitandukanye cyane n'uko twatangiye ese ba bakinnyi bubashye inzozi natekerezaga bagakina neza bakabonekera ku gihe bagatuma Impanga Series abakinnyi mfite niyo batumye Impanga Series b'Impanga Series iyo nyandika simbona abayikina ntacyo byari gutanga abayikina neza abayikina neza abayikina nabo ntiwabe kubabura ahubwo abayikina neza abayikina neza noneho abatekinisiye twakoranye niki ndavuga iyi myaka ibiri ni igihe cyiza cyo kugira ngo nshimire abantu twabanye nabo muri iyo myaka ibiri imyaka itatu yego izaza inizaza ariko ibiri nkibyibuka hafi deka tuyizihize tunashimira no habakinyi bacu turavuga rero kugira ngo ushimire umukinnyi mwiza ko yakoze neza agomba guhabwa award si ngombwa ko tujye gufata ibyiciro byose bya muri za sinema bitandukanye ahubwo abacu tubashyira mu byiciro bitandatu kimwe ntago kigaragara ni umukinnyi utazwi uzahembwa n'ubundi azahembwa umugabo n'umugore umukinnyi utazwi urabona hari mwibyiciro bitanu harimo best actor mu bagabo best actor mu basore best actress mu bamama best actress mu bakobwa hakaza na most popularity umuntu wavuzwe cyane kurenza abandi mu Impanga Series icyo ni cya gatanu rero harimo n'ikindi cyiciro tutegeze dushyiraho ngo abantu batore kuko bizwi natwe no kuvuga no umukinnyi witwaye neza nk'aba mu bandi bakinnyi ndetse no kuri Bahavuzu Entertainment nka production niyo mvuga no umukinnyi utazwi kuko ntago bari nomine muri icyo kiciro baha bivuze ko uwo azatorwa n'abari n'abakinnyi ubwabo uwo nguwo uwo nguwo cyangwa n'abaje azatorwa n'aba judge hari igomba kuzatora muri abo bakinnyi okay ntabwo abakinnyi bo bazagira uruhare mu gutora na hagati ya ntago bo batorana ngo bamenye ngo ese ninde witwaye neza mu bakinnyi rusange kuko abenshi ntago bahura kuri set abenshi bahura ari uko bagiye gukinana bivuze ngo ntago baziranye nabo cyane ikindi ntago bazi uburyo wenda gufata nka script ngo uwo mukinnyi ngo bakwere twaye neza mu buryo bwose ese afite script bingana iki aruhanya kuri set se aroroshye n'umukinnyi woroshye wumva vuba yumva vuba afata vuba ayorohereza production aha ikindi kandi ni wa mukinnyi buri mukinnyi bakinnye bibakinanye yifuza ko yagaruka bagakinana abo bakinnyi babaho rero niyo mpamvu uwo mukinnyi twahisemo ko biroroshye uzi kuriya mubyeyi twikinnye nako kanya ahita mbyumva niyo sanse wenda ari umukinnyi umeze gutyo hari umukinnyi kate hari umukinnyi seti ye nyine bita byihuta njye ntibingora ndumva nakongera twakinana kenshi hari umukinnyi muhura kuri seti imwe mwakorana niyo waba wenda hari ukuntu wenda uwo munsi waramutse nabi se cyangwa se utari gufata imirongo yawe neza cyangwa se reactions zirimo zirakujabuka noneho akajya kuzamura bitewe n'uburyo ari gukina akaba hari nk'uburyo ashobora kwitwara weho wari witwaye nabi ku gasene kabanje cyangwa se kuri iyo shot ibanze akaba uburyo ashobora kwitwara ugahita uvuga uti ntabwo ngomba kujya munsi ye mu kamera nk'abari kuzamurana niyo reaction zawe zaba ziri hasi umuntu ashobora guhita yibaza ati se guhemba umukinnyi witwaye neza
kandi mu bakinnyi ndumva kategori shobora kurimo abantu nka batanu cyangwa batandatu niba mbyibuka neza. Harimo batanu, hari n'abarimo batandatu. Yego. Noneho muri batanu hakabonekamo umwe uri butware awards. Kandi turashaka guhemba abakinnyi bitwaye neza. So ubwo ntibiri buze guhita bituma abandi basigaye bagaragara nk'abataritwaye neza. Oya. Kuri muri uku gutorwa abantu batabize amatora ari kunyura ku Nyarwanda Poecom ujyaho gatubona amatora y'Impanga Series Award. Ni ukuvuga aba bari gutorwa cyane na n'abakunzi babo, sibyo? Hari rero biratwereka ahubwo ufite abakunzi bangana iki. Nicyo cyonyine abakunzi bawe niba gushyigikira nibo bakugenera iryo shimwe, kubera ko ari amatora ubwo yafite 70%. Akanama nkemurampaka gafite 30% gusa. Bivuze ngo rero abakunzi b'umukinnyi runaka niba muhereze amahirwe. Urumva umuntu bamaze imyaka ibiri babona batagushyigikiye ako kanya, nuko ni ukuvuga ngo uwo bashyigikiye nyine niwe bakunze kurusha abandi. Ni ukuvuga ngo ni nko kubagaragariza neza uko bameze mu kibuga. Kuri kategori ya most popularity niba ukuntu wayise most popular. So muzarebera ku majwi gusa cyangwa hari ikindi kintu kizagenerwaho, kubera ko hariho n'ibyabaye muri Miss Rwanda abantu benshi barimo baragarukaho bati ni gute umuntu yitwa Miss harya turi kuvuga most popular. So ariko muri Miss Rwanda abantu benshi barimo baragaruka ku kintu cyo kuvuga ngo ni gute umuntu yabaye Miss Popularity atari we wagize amajwi menshi, iyo popularity yayikuye hehe? So none umuntu agashobora kuba yakwibaza ese namwe muzagendera ku majwi muri kuri best popular cyangwa most popular, muzagendera ku majwi cyangwa hari n'icyo jiri naho ngaho kuri popularity izongeraho? Jiri igomba kubirebaho cyane aho ngaho, kubera ko hari ukuntu umuntu ashobora kuba afite imbaraga z'abamutora kenshi, sibyo? Ariko atari wavuzwe cyane, ugasanga hari uwagiye yigarukamo kenshi buri episode, ugasanga umuntu aramuvuga. Ariko nanone ubwo kuvugwa cyane no kuvuga ngo kuvugwa mu itangazamakuru, muri comment itangazamakuru ntabwo turyitaho cyane kuko ntabwo ari bose babona umwanya. Oya, ntabwo turyitaho mu rwego rwo gutora kuko hari abatarabonye umwanya wo kujya mu ma interview n'iki. Rero tuzareba mu ma comment fatwa gute, ubwo muzayasubiramo kari menshi ariko turayasoma. Ubundi episode yose igiyeho tugomba kumenya ibyanditswe n'abakunzi bacu. Nk'ubu episode zifite ama comment 5000, muzayasubiramo yose muri iyi myaka ibiri tumaze. Tuzi abantu bavugwa cyane kurusha abandi. Abo so no kuvuga ngo n'ufite igikombe muramuzi? Oya, ntabwo ubu ngubu twavuga ngo turamuzi, kubera ari abari abakunzi bari kugenda batora kuko bishobora guhinduka. Ariko nanone akanama kazabirebaho tunarebe no ku majwi abantu bafite. Twihuta noneho tugana no ku musozo, iyi event izakorwa ite, izabera hehe, abantu se bashobora kuza kwitabira, bizagenda gute? Abantu rwose turanabatumira cyane bazitabira ari benshi. Izabera aho hose hitwa Sari Motor, ubu ngubu ni muri Masterpiece hano i Remera, ni opposite ya Hilltop. Uzamuka gato ujya muri gare, bamwe bari kuvuga ngo hari igiti, icyo giti cyanyobeye ubwo igiti kiri ruguru, igiti kiri ahahoze gare ya Sari Motor, igiti kiri ego, igiti kiri haruguru rero. Ahubwo hariya ni nicyo winjirira, ariko icyo giti, icyo giti nicyo winjirira, hari indi gate ngenzi, hari gate ebyiri, hari gate y'umuntu uturutse ku cyamitsingi. Ehe, yazamuka winjiramo iri en face neza ya nonde iri imbere ya sabasi, hari bari uzamuka ni modoka, ariko iyo ni sorti, iri ya gate ni sorti, ntabwo uzamuka uvuye ku cyamitsingi wayinjirira. Oya, imodoka ntiyakunja, kereka ari amahari ku giti niho bantu. Hanyuma iyo uva kuri muri feruje, ukoze muri feruje, hari ku giti rero, hari icyo giti abantu ngo duhurire ku giti, kiriya giti ndaza kumenya izina ryacyo.
cyangwa ni handi hari igiti igiti nagiye kugishaka akubanza niba igiti cy'umuvumo niba ni igiti kirekire cyane hari igiti kinahamaze imyaka myinshi niho rero hari haraho kwinjirira na hantu shauku ikunda gukorera nubundi ni na stand nova ya shauku center muri shauku culture center hari hasi nubundi hari na hantu hateguye neza hari urahazi rwose nacuriza hari urumva akivuga ngo baracu made in Rwanda hanyuma ruguru kuri parking donc ni muri parking ya Mr. Watt oya ni hari ya muri show iyo umuntu aje imodoka zayishyira niyo parking yayo hari buriya ni kuri parking muri masterpiece ni muri parking biroroshye ni hari kuri masterpiece kuri sale motor kuri sale motor rero muratumiwe mwese bakunzi b'impanga series muzaze mudushigikire turacyafite imyaka myinshi yo gukora turacyafite ama projects menshi yo gukora rero ubu turabakeneye cyane kugira ngo nabo mwatoye bababone hari umuntu watoye ariko avuga ati ntago naboneka ntago nagira gute ariko support yawe kuri uyu munsi nanone iracyakenewe baze bahure n'abastari babo bahure n'aba cyane ko ntago hazaba bwo hari abo mu mpanga series gusa harimo abantu muri sinema bose bazaza kudushigikira abatore n'abactrice abaproducteur abantu ni secteur ya sinema yose kabisa bose bazaba bahari iyo bavuze ngo abantu bose muri sinema muhitamo bakoma na paro ahabuze cyaba cyapfuye kamera uzaba uhari cyane so ngira ngo ndasinzi paho niba twanyarukira akabazo ka nyuma nshaka kubaza ubundi tumenyereye ko iyo habayeho nk'iyo seri cyangwa se filime runaka yakunzwe bafata nk'igihe runaka twabonye za Harry Potter zarabikoze tubona First Prince of Bel-Air tubona Martin ni ubusanga ari nka seri zabayeho muri za 90 na kangahe cyangwa za 2000 na kangahe noneho hakaba haciyemo nk'imyaka nka 20 bakicaza abantu bakaza bakagusa wenda bakaganira experience yari iriho icyo gihe ni iki nyuma y'imyaka myinshi cyane ese iyi mpanga ubuduta muri gutanga awards nyuma y'imyaka 2 twitege andi masezo menshi y'impanga cyangwa se wenda na nyuma yaho muraduteganyiriza ikintu muri impanga film cyangwa Bahafrika Impanga irakomeje Frère Angelina turakomeje nubwo ngo ibikorwa bya Bahavuzu Entertainment birakomeje n'umwaka utaha Imana nidukundira tuzabyagura kurushaho bibe bizemo ibyiciro byinshi bitandukanye By the way Frère Angelina no kuri reka mbabwize ukuri ari igihe nyireba nkagira ubwoba noneho nkumva nshatse nko kubahamagara mbabaze nibyo mwashwanye byarangiye bimeze bibi mwari mudutera ubwoba mwari mutera ubwoba ni ukuri kw'imana ntabwo umuntu utagira umutima wihangana ntabwo yabireba kandi abakunzi bacu ibyo bahoraho dusaba ngo mujye mukomeza muterane neza mukore ibyo nigeze kureba epizode yanyu arimo aragusohora mu nzu mpita muhamagara ndambwira ariko wese wasaze mani urumva nari nzi ko ari ibintu biri muri iyo ndamuhamagara se wasaze araseka aravuga ati reka biranibi ntanubwo nigeze nyirangiza nabibonye nyine izo sene za mbere zabanje gusa mpita muhamagara ndamubwira imana ibintu ndi kubona nibyo arambwira ati biriya imana werewe uyirageze uve muri aya ngaya ndangije kuri aya nteye ubwoba kuko ni kimwe mu bintu twakoze kintu rwa kukireba cyangwa ni ah ni kwimera cyangwa ubuhanzi nubwo ngubwo bawumva nyine nawe hari ukuntu ukora ikintu ukumva birakomeye paho uranyemera tujye mu tubazo turi personal twatundi abantu bakeneye kumenya twinshi ese cyase kuri sinema ubuzima bwawe muri rusange benshi batangiye kutwandikira ati mwakoze cyane gutumira Bahavu ubwo nuko ari ubustar winjira mu mwuga wa sinema wari ugamije iki ninjiyemo nshaka amafaranga byagenze gute winjiyemo gute wari ugamije iki kwinjiramo rero ni ubuhamya burebure ntakwinjiramo kano kanya ari nijoro tuzabikora ari ku manywa ariko icyo nari ngamije cyane nashakaga amafaranga kuko nta kazi nari mfite ninjiyemo nk'akazi ikindi kandi nashakaga ko izina rya data rimenyekana ariyo mpamvu abantu benshi banyita Bahavu ari izina rya papa impamvu yari ikenewe waravuze uti jyewe kubera papa cyangwa hari impamvu ariko iri zina rye rigombe ryandikishwe mu ruhando rw'isi cyane ko sinema yawe igeze kure muri Afurika irarebwa kugira ngo paru niwe wawuze ubimbwira ejo bundi hanyuma ni ikihe kintu kigutwara umwanya munini apana umwana of course yaraje ni ikihe kintu kigutwara umwanya munini mu myiteguro yawe iyo ugiye kugenda
iyo ngiye kugenda ni makeup. Makeup. Ni iki kintu utoranya mbere mu byo kwambara? Byo kwambara ni byinshi panaro ishati ni iki kintu reba mbere? Nzi nk'unambara ikanzu nyine nibwo ni ikanzu biterwa n'ikintu ngiye kwambara ngo nangiye nari ntegereje yuko uza kumbwira yuko hari imyenda ihenda kurenza iyindi cyane cyane ku bakobwa cyangwa ku bari cyokora bahava bayifunze iriya myenda kuko ukuntu ugaragara hanze antuka bigaragara ko uba wateguye aba yateguye no muko gutegura biba bihenze pe ubona ko ni umusta kandi ufite nyine valer nta hantu umuntu yagutandukanyiza nyine n'undi musta ukomeye ufite uvuga uti umuntu abana afite cash kabisa ameze neza hari ukubona amafaranga abonetse yaje kuboneka uwiteka shimwe kubwibye amen amen yaje kuboneka yarabonetse urabona ko hari kibona ntabwo ugire ba fe Angelette barimo barahana imodoka nka mitu yobagira mu cyakira urumva urumva habona frere araje avuze ngo sasa hari ukuntu frere abayicaye nka gutyo Sango sinzi ngo sinzi hari abakobwa bagira ibintu byinshi habaho plante habaho makeup habaho imyenda y'imbere inahenze cyane bigomba kuba ifite agaciro kayo habaho bijou zindi zitandukanye amaherena isaha impeta amashenete n'iki hakabaho na parufe muri ibyo bintu ni kiye kintu ugura kiguhenze parufe makeup na amavuta ibintu byose byo kwisiga ni kiye kintu uzivuga ngo mu bintu bimpenda kabisa uko byabimeze uko ariko kose aya mafaranga nakwemera nka yatanu nka paru wenda bizi ko ingofero buriya mu bintu atoranya bwa mbere bizakugura kutamubona yambaye ingofero kumubona yambaye ingofero gabisa ibintu bimeze ku buryo na bwana mukubwa avuga ataka kantu yo nkaguze ndabizi mba nongeye amanota mu rugo ubundi kintu navuga ngo cyampendaga kuva nyine umukobwa ni pelik cyangwa plant ariko ngeze mu rugo anyereka agaciro k'ikindi kintu akunda cyane bituma kandi nangaga gutanga amafaranga kuri icyo kintu parfe zihenze no franga ni rekereke ntabwo ikintu nakigura ariko agenda binkuramo ku buryo navuga ngo ni ibyo bintu ngo byabihenze pelik cyangwa plant na parfe ibyo bintu amafaranga byabigura ngo ni paru n'ingofero Okay, sinzi niba ufite utundi tubazo dutandukanye mu kwinjira kuri Miss Rwanda ariko muri twa tubazo n'ubundi tujyanye hari abantu bari banditse batwandikiye bamusuhuza harimo Jire wo muri City Made yambwiye ngo gusuhuze cyane ndi kubonamo witwa Kayisire Yihene nawe ati umusurize ndamufana cyane Benard Shop nawe ngo ni umufana wawe ukomeye turakorana cyane uwitwa Platforma nawe ngo arimo aradukurikirana ari kutureba Alpha kuri Family TV nawe ngo aradukurikiranye Berwa Gisele nawe ari mu bafana bawe cyane yashyizeho imitima myinshi cyane sinzi icyo bisobanuye ishobora kuba ni yanjye ntubyizere uwitwa Rosine bakunze kumwita ngo mama Yana yavuze ngo la plus belle mama amora love her so much ntabwo twabavamo ariko na Alex Muyoboke nawe Alex felicitation Alex Muyoboke ninjije Miss Kigali Alex Muyoboke nawe Miss kandi yavuze ati ari kumpera abanyeguri turacyafite Nyampinga nk'uko nabikomoje ngira ngo uranyemerera tuze kwemera Bahavu tumire kure kugira ngo asange umwana umva bakeneye ko nka guhindurirwa buri gihe tuntu twinshi turaduhari kandi mama w'umwana wari umwana uranyemerera ndaza kukwemerera sinzi wenda niba twasohokera muri trailer ya filime nashaka ko abantu baza kureba ni filime yitwa Adams Project ni filime kugera uyu munsi yabaye iya gatatu kuri Netflix irebwa cyane nyuma ya Red Notice hariho indi ya kabiri hariho ubwo niyego nyibagiwe
ariko iyo yabaye ya gatatu nyuma ya red notice na don't look up izo ni filime abantu bashobora kureba ni filime twagiye tubagaragariza red notice niyo yabaye iya mbere ni nayo yabaye ibwa mbere iya mbere yarebwe cyane kuri Netflix uyu munsi ikaba imaze kurebwa amasaha miliyoni 149 naho don't look up ikaba imaze kurebwa amasaha miliyoni 111 iyo ngiyo bayita The Adam Project imaze kurebwa amasaha 94 ubwo ni kugera igihe ndi kubivugira ubwo wenda abantu baza kureba nyuma bashobora gusanga bamaze kureba izindi nshuro nyinshi ubwo reka turebe agatrailer kayo abayikunda baze kwishaka bayo turamushimire mbere ko tureba turamushimire ngushimira cyane muri uyu mwanya wa box office waduhaye wakoze cyane kate bahavu wakoze cyane kwitabira usuhuze umwana usuhuze papa we usuhuze ndetse na mama nawe ndi basubira mwakoze cyane namwe ku muri awards abaduhari muri awards abaduhari turebe The Adam Project turebe iyo trailer nyuma yaho turakurikirana ikiganiro na David Pro uyakaba aturutse muri Kenya azanye iki yagiye gukora business cyangwa yagiye gukora byanyu n'umukino no kwagura ubumenyi ni byinshi tugiye gukurikirana nyuma yaho turaza kwinjira muri Miss Kwanda.